yewe yewe bimeze bite ikazi kaze muhanzi amakuru yawe sawa witwa des it's a simple mr simple yo mr simple wa rwanda narindu tanzu narindu janye mu gipatwa simple bimeze bite sawa amakuru y'iminsi muri video ariko ndabona ari ufite swaga za hatare eh babanze nkirira akantu n'umuntu w'umuhanzi numve yeah ndikubona umutima warahindutse nukuri ngira ngo ndarimbutse bamwe bati n'ibikabyo abandi ngo ni umusazi bihorere ndibaruwariraye bihorere njye ndakuzi ukimubona umutima wahise ugira ngo urarimbutse hanyuma Mr. Simple ufite indirimbo zingahe ubu umaze kugira indirimbo ebyiri zimaze gusohoka ari ya mbere yasohotse yitwa My Sweetie iyi ni mapenzi iri gusohoka ubu ngubu hanyuma iyi mapenzi iyi video wayikoreye hehe wayikorewe nande iyi video nayikoreye na Grey Grey producer muri Touch Record ok hanyuma ama audio audio ni David David muri Future Record ok hanyuma umaze gukora indirimbo ebyiri muri izo ndirimbo ebyiri umaze gukora urabona iterambere ryawe ari irihe urabona bitandukaniye hehe na mbere y'ibitekerezo wari ufite bitarajya muri studio n'ubu ngubu umaze kugira indirimbo ebyiri mbere urumva biratoroka cyane mbere numvaga bidashoboka mwumva ari ibintu bigoye cyane ku ubu ndabona birashoboka birashoboka kuko yego ndabizi okay noneho Mr. Simple muse nizihe mbogamizi wagiye urabona itangazamakuru ririmo rirakina umuziki wawe nk'uko wari ubyiteguye bimeze bite ndagira ngo nsangize iyo experience nta kibazo murafasha nk'uko muri kumfasha cyane ndabashimira mwese kabisa nawe hanyuma kubera iki amazina yose abaho wahisemo kwita Mr. Simple akenshi ndumvise nkunda koroshya ibintu ukunda koroshya ibintu hanyuma simple mu buzima busanzwe ubundi ukora iki mu buzima busanzwe nkora ubucuruzi ukora ubucuruzi ufite umugore n'abana hanyuma noneho rero Mr. Simple ubungubu umugore wawe iyo ari kukubona aba bakobwa bameze gutya bambaye gutya muri video uri kumwe nabo iyo utashya kugira ngo iki ibyo akubwa mbere byamutunguye ariko watangiye kubimenyera atangiye kumugira mu bandi muri mudi y'umugabo w'umuhanzi ese mwabanye n'ubundi w'umuhanzi cyangwa kujya muri studio akabona indirimbo yawe bwa mbere yabyakiriye gute okay arabizi ntabwo nari umuhanzi w'igihe nta ndirimbo ndasohora ariko yarabizi ko mbikunda yarabizi ko bikunda okay noneho Mr. Simple iyi ndirimbo yawe yaguhagaze ubu ngubu amafaranga angana gute ntabwo ndabibara neza cyane ariko biri nko muri 900 ko mbona ari video irimo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye ufite umuterankunga nta muterankunga ndaje wowe ubwawe bitera inkunga Mr. Simple rero tugeze ku musozo w'ikiganiro ariko mbere yuko nkurekura hari ikibazo wumva nagombaga kukubaza cyangwa se hari amagambo ufite wumva ushaka kuvuga inigure noneho uyu mwanya ni uwawe icyo navuga ni ibyishimo ufite kuba wantumiye cya mbere fata ku mavuta kabisa ikindi na abandi bamfasha abanyamakuru bagenzi bawe nabo bakomeje kumfasha ndabashimira mbikwiye ku mutima kuba mu ntekerezo aho ukavuga kadufashe Mr. Simple nibwo nkizamuka nibwo ndi kuzamuka sinzwe rero ukavuga reka mufashe ni ikintu gikomeye cyane ni nayo nkunga ya mbere mbona ikomeye kurusha ibindi byose hanyuma Mr. Simple hari ibibazo bitatu ngiye kukubaza hanyuma ufite amasegonda abiri yo kuba usubije ikibazo kimwe iyo birenze amasegonda abiri ikibazo mpitanye ikansaringa mu mufuka wawe ufite amafaranga angahe icyo ngicyo urakishe hanyuma umugore wawe yitwa ngo izina rya kinyarwanda murakeye kubyiga murakeye hanyuma mu rwanda ubu ngubu ni iyihe kipe muri football iyoboye shampiyona atumutirese cyane Mr. Simple reka ngushimire rero sawa cyane urakoze kuba witabiriye ikiganiro hanyuma uyu nguyu twari turi kumwe yitwa Mr. Simple indirimbo ye yitwa mapenzi ibashimishe ngendagaruka twinjira mu yandi makuru menshi cyane nabateguriye ntugiye kure ya bamwe bati ndi umusazi abandi ngo ni ibikabyo bihorere
ni dawa. Yako ni dawa. Pia urukundo babonjaga. Mwamenya icyo marusha. Kajuru kanje. Mahoro yanje. Kisa kanje. Ubaruta wose. Ni dawa. Oh, oh, oh. Yako ni dawa.